ko kubyira ngo arashoboye no mutabaze ndashaka ko kubyira ngo no murenze ndashaka ko kubyira ngo no murengeze yo hallelujah hallelujah we totarabaya menesha simara totarababaye numunyembaraka hajya yururuka ibintu byose bigashoboka hajya yururuka akaritura hajya yururuka abayo TV ndashaka kukubwira ngo nimba uri kumwe n'Imana ukabana n'Imana ukagendana n'Imana nta soni uzagira ukunde ndetse n'iyo abandi bazakubwa n'inzara n'iyo abandi bazambara ubusa n'iyo abandi basabura ubwihisho uzaba mu mababa yisumba byose kuko wizeye umugabo ukomeye umugabo w'umunyembaraga uwo mugabo yageze mu rugo ibintu birahinduka uwo mugabo yageze mu rugo ibintu ashoboka birashoboka Imana ishimwe cyane yakukubwira ngo arashoboye n'umutabaze ndashaka kukubwira ngo n'umurenze ndashaka kukubwira ngo n'umurengeze yo hallelujah hallelujah we totarabaya menesha simara totarababaye n'umunyembaraga hajya yururuka ibintu byose bigashoboka hajya yururuka akaritura hajya yururuka agakuraho Imana yakize neza oh hallelujah hariko Imana yangire neza arampagurutsa arambyira ngo Imana ivuganye nanjye ngo waje umeze nk'uwambaye ubusa ndakwambitse ndatekereza ngo mbese mana naje nambaye ubusa imbere yawe naciye he natangiye kugenda numva ngira ibimwaro ndatekereza ngo nagwa nzasubira mu nzu y'Imana kumva njya mu nzu y'Imana ndi umukobwa bakamagurutsa mu giterane bakambwira ngo nambaye ubusa nago nzasubira mu nzu y'Imana ariko nari nambaye ubusa muri njye nago ari arimo gukunda no kubabarira muri njye nari ngoswe n'intimba n'amaganya muri njye nago narebaga umuryango wamba hafu moze hayirabe detayimene totara babaya ariko hari imbaraga njye ntabasha kumenya izo arizo zabashaga kuzitira umutima wanjye ariko umukozi w'Imana barasimenagura kuko izo mbaraga zari imbaraga zikomeye izo mbaraga zari imbaraga zinenyesha umuntu uwo ari we wese igihe nabayeho mfite ibibazo mfite intambara ariko nkabyira Imana ngo mana nanjye uzantabare habyira Imana ngo nuntabara nzagushima habyira Imana ngo nuntabara nzakuvuga mu misozi mu mahanga zavuga ijwi ryawe zavuga ibendera ryawe zavuga gukomera kwawe zavuga yuko uri Imana y'igitangaza zavuga kuri Imana y'inyambaraga haleluya zavuga yuko uri Imana yo kuvuga ibigwi ukavugwa mu migambi ariko abana b'abantu bajya bicara haraka kubwira ngo njyewe ubu ngubu ndi kuvugana n'umugabo runaka njyewe wo ndazwe ariko se mwene data ndashaka kukumenyesha ngo wamenyekanye n'umuntu shaka kumenyana n'Imana wa muntu mwamenyanye yapfa yahinduka ariko Imana yo ntago izahinduka ntago izakureka uri mu mugambi w'Imana Imana isabana nawe Hallelujah. Abayo TV. Ndabasuje cyane mu izina rya Yesu Kristo abakomeje gukurikira Abayo TV YouTube channel. Ngira ngo nkuko bisanzwe Imana igikunda kutuzanira abakozi bayo mu ngeri zitandukanye harimo abahanzi, abavugabutumwa, abaririmbyi, abacuranzi ndetse n'abahanuzi n'abandi bantu benshi batandukanye baba bafite ubuhamya n'andi magambo menshi adufasha mu by'ururugendo. N'uyu munsi rero hari uw'Imana yatugeneye. Uw'Imana yatugeneye ngira ngo muramureba imbere ya kamera za Abayo TV. Natinze rero reka mwakire muri studio za Abayo TV atangira dusuhuza ndetse nabibwira mu izina rya Yesu Kristo umukozi w'Imana tuguhaye ikaze. Hallelujah. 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 Mukamugema Evona, ndi umumama w'abana batanu mfite n'umutware. Shima Imana yampaye agakiza ku buntu nkaba ndi umukristo muri ADPR mu Nzove
umudugudu wacu ni Nzove, paruwasi ni Kanyinya, Imana iduhana umugisha. Ngira ngo uwo tugiye kubana mwamubonye ni uyu nguyu Imana yaturarikiye. Ngira ngo murabizi ko igikunda kutuzanira abakozi bayo benshi, abahanzi, abavugabutumwa, abahanuzi. Byanze bikunze rero n'uyu nguyu hari impamvu Imana imuduhaye muri aka kanya. Natinze rero reka mwakire muri studio za Abayo TV atangira tubwira icyo Imana yashyize ku mutima we. Gusa mukozi w'Imana ngira ngo nk'uko bisanzwe twatangira tubanza gusenga Imana ubundi tugatangira mutugeza icyo Imana yashyize ku mutima wanyu. Nikaze muri studio za Abayo TV. Mana yacu, mana nziza, mana ikomeye cyane iri mu gihugu cyo mu ijuru, ndagushimye, ndaguhimbaje kuko warinze ubwoko bwawe, ndetse warinze ababyeyi, warinze abagabo, warinze itorero, nyemerere kugira ngo umwuka wera wongere wururuke, rwanya ibyaturwanya, unesha ibyatunesha mu izina rya Yesu, kubite hasi bitavuga Imana. Imbere yawe hari abagabo, hari abasore, hari ababyeyi, hari abakobwa, hari abana bato bakeneye imbaraga z'Imana, bakeneye kubana nawe, bakeneye kugendana nawe mu bihe bikomeye birimo indwara zitandukanye z'amayobera. Ariko ndakwinginze kugira ngo umwuka wera wongere wururuke ubane nabo, ndakwinginze kugira ngo umwuka wera wongere wururuke utubere umujyanama, kandi Uwiteka Nyiringabo ntaba ari njye ahubwo aba ari wowe, kandi imbaraga z'umwuka wera arizo zirangurura imitima ingana gutya. Nuko rero Uwiteka nyaguhora ku ngoma, ndakwinginze kuko ijambo ryawe ryo ni rizima, ijambo ryawe ni inkota, ijambo ryawe ntago rihinduka. Njye umwana w'umuntu nahinduka, njye umwana w'umuntu akibagirwa, ariko ntago ujya wibagirwa ineza yawe. Nuko rero Uwiteka ngagumya kubana natwe, unye kuturinda ndetse no kuturengera, ukumira imiyaga n'imiraba, fatemira ibitavuga Imana mu izina rya Yesu, utatanye ibitavuga Imana mu ibanga ry'umwuka wera. Abagabo baraha, abasore baraha, abana bato baraha, babone imbaraga z'Imana, abone gutabarwa n'Imana, abone kugirirwa neza n'Imana. Ndagushimye kuko ari icyo uremye kandi ukagikora, kandi ndagushimye kuko imitima ingana gutya yose witeguye kuyigirira neza mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Amena, Imana ishimwe cyane, muhawe ikaze muri studio za Abayo TV. Imana yashyize ku mutima wanyu aricyo mutugezaho muri aka kanya. Mukoreshe impano Imana yabahaye ubundi mugeze ku badukurikiye icyo Imana yashyize ku mutima wanyu. Ndetse nanabwira abadukurikiye ngo nimba utarakora subscribe kuri iyi channel, kanda hasi mu ijambo ritukura subscribe, urahita ubona karukomeze nk'inzogera ugakandemo, ubundi uzajya ubona notification uko tuzanye inkuru nshya cyangwa se twakira umukozi w'Imana nk'uku ugiye tutanga abandi kubibona. Mukozi w'Imana rero tuguhaye ikaze, tangira noneho utugeze icyo Imana yashyize ku mutima wawe. Imana iguhe umugisha cyane, ndumva nge ndaza no kongera kugaruka nyuma turimo gusoza. Imana ibahe umugisha cyane, muhawe ikaze. Reka turebe ijambo ry'Imana riboneka muri Matayo. Yego, reba ijambo ry'Imana riboneka muri Matayo ibice 10 ku murongo wa 34 kugeza 37. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Muri Matayo ibice 10 guhera ku murongo wa 34 kugeza ku wa 37 haragira hati: mwe gutekereza ko nazanwe no kuzana amahoro mu isi, sinaje kuzana amahoro, ahubwo naje kuzana inkota. Kuko naje gutanya umwana na se, umukobwa na nyina, umukazana na nyirabukwe. Abanzi b'umuntu bazaba mu rugo rwe. Ukunda se cyangwa nyina kubandutisha ntaba akwiriye kuba uwanjye, kandi ukunda umuhungu we cyangwa umukobwa we kubandutisha ntaba akwiriye kuba uwanjye. Amen. Nuko aya magambo y'Imana namaze kuyasoma, nari umuntu utari kumwe n'ababyeyi, nakira agakiza. Aya magambo y'Imana nyasomye nsanga umuntu ushingira ku muryango kugira ngo yakire Kristo nk'umukiza adakwiye kuba uw'Imana. Haleluya. Mu gihe nari njyenyine nabayeho nkajya nibaza ngo se Mana. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Muri Matayo ibice 10 guhera ku murongo wa 34 kugeza ku wa 37 haragira hati:
Mwe gutekereza ko nazanwe no kuzana amahoro mwisi sinaje kuzana amahoro ahubwo naje kuzana inkota kuko naje gutanya umwana na se umukobwa na nyina umukazana na nyirabukwe abanzi b'umuntu bazaba mu rugo rwe ukunda se cyangwa nyina kubandutisha ntaba akwiriye kuba uwanjye kandi ukunda umuhungu we cyangwa umukobwa we kubandutisha ntaba akwiriye kuba uwanjye amen naje kugira ikintu cy'uburwayi bukomeye ubwo burwayi rero ni Imana yaje kunsangira Imana muri ubwo burwayi yahansanze ikoresheje ubwayo ajya ndyama nkarota mbona marayika w'Uwiteka ambyutsa ku gisasiro cy'uburwayi nge nari mfite uburwayi bukomeye ababyeyi banjye nta kintu bari gukora na nshuti na muryango ariko Imana ikambwira ngo ndagwagurukije abantu b'Imana bakambwira ngo nzabana nawe Imana izabana nawe ndetse nubwo bimeze gutyo nta rupfu ruri imbere yawe nsoma ya magambo y'Imana yari muri Zaburi ibice 145 ayo magambo y'Imana aramfasha cyane ndiri umuririmbyi w'120 nawe araza kumfasha muri uko burwayi bwanjye nibwo natangiye kumva impinduka muri njyewe ntangira kumva imbaraga z'Imana muri njyewe ariko ikintu nshima Imana nuko Imana igivuga bikaba yategeka bigakomera ndetse Imana yo ikugiraho umugambi uri urusoro mu nda y'ababyeyi nubwo abana b'abantu bafata ijambo ariko Imana yururukira kukurwanirira Imana ikururukira kugutabara ndetse no kubana nawe Imana ihumuriza umutima wawe kugira ngo udacogora amina iyo najyaga gucogora cyangwa se kugwa muri urwo rugendo najyaga kubona nkabona umuntu w'umukozi w'Imana aransanze arambiye ngo hagarara komera Imana ivuganye nawe kizakurinda kuzabana nayo icyo gihe narushagaho kwegera Imana ndetse no gukunda Imana gakunda n'abakozi b'Imana haleluya ariko ikintu shima Imana nuko Imana ari umugabo w'umuhanga kandi ari umukozi w'umuhanga Imana ntago igikorera kufite ubutunzi Imana ntago igikorera kufite umuryango ahubwo Imana ikorera kwiyubahisha kandi Imana ije kwiyubahisha ibikorera kugira ngo izina ryayo ryubawe mu bakomeye ndetse no mu boroheje abakubona bose bamenye ko wasenze Imana naje kugera igihe gikomeye ku buzima bwanjye cyangwa se cyari kigoye ngewe nkumva ko ndi njyenyine ariko ntago nari njyenyine mu buryo bw'umwuka Imana yambaye hafi ngewe nashima Imana cyangwa nkararikira ababyeyi hararikira abakobwa abasore ndetse n'inkumi n'abagabo kugira ngo bubake ku rutare kugira ngo batanyeganyezwe byashoboka yuko uyu munsi wa none waba warinjiye mu muryango uri umukobwa cyangwa se uri umusore akaba ari burebaho kugira ngo upime agakiza kabo cyane aho bapima agakiza kabo ariko ndashaka kukubwira ngo nuba imbere y'Imana ukegera Imana ukavuga ngo nawe muri wowe ukagira umugambi ukabwira Imana ngo mana nicyo ushaka wo niki nakora kugira ngo mbane nawe ndetse ikikirane nawe uzabona imbaraga z'Imana uzabona ubutabazi bw'Imana uzabona kugirirwa neza n'Imana Imana ni Imana itajya iburu kugira ndetse yo ntago igikiranirwa nk'umwana w'umuntu yibagirwe imirimo ushuti yakwibagirwa umubyeyi yakwibagirwa umwana yakwibagirwa nyina ariko Imana yo ntago yakwibagirwa Imana rero iri mu gihugu cyo mu ijuru icyama kugira ngo yubake ababyeyi baraha icyama kugira ngo yubake umugore uraha umusore uraha abana batoya kandi cyane cyane ababyeyi ndabararikira kuba imbere y'Imana birashoboka ko wararirwa n'ijorurira ariko ndashaka kukubwira ngo bwacya impundu zikavuga birashoboka yuko waba uri umukobwa yaruri imfubye ukireba ukavuga ngo ntago bishoboka ukireba ukavuga ngo nta nicyo ndicyo ndetse yaruka navuga ngo nta muntu wagushyingira ariko njyewe Imana yankoreye ubukwe inkorera ubukwe itari kureba ku
ku babyeyi inkorera ubukwe itari kureba ku mwana w'umuntu. Hari igihe nagezeho ngira ibihe byo kwiba ndetse no kwiganyira, najya mbona umuntu arerekana umuryango we nko mu bukwe, nkumva njyeweho ngize kamere n'amarira menshi cyane. Ariko Imana yaje kungirira neza ubwo nateguraga ubukwe nari mwezi. Imana impa abapasiteri, Imana impa inshuti z'itorero zimba hafi, abakorari atandukanye, nsanga Imana ari Imana idakora nk'umwana w'umuntu. Ndashaka kukubwira ngo izo ntambara ureba, iyo miyaga, iyo miraba ureba, ntago ariyo yagukura mu nshingano z'Imana, ahubwo ugomba kubana n'Imana, kuko nubana n'Imana nta soni uzagira ukundi. Hari igihe umuntu ajya ageraho gikomeye akitabaza inshuti, umuryango, ariko iyo mu gihe gikomeye na za nshuti ushobora kuzibura, wa muryango ushobora kubura. Ariko ndimo ndibaza ngo mbese umubyeyi yagize ikibazo, cyangwa umugabo urahi yagize ikibazo, umukobwa urahi yagize ikibazo, yitabaza nde? Birashoboka yuko waba ugenda ukitabaza umugabo runaka mwahuye, cyangwa se ugashakisha abantu bakomeye muri uwo mudugudu kugira ngo bagufashe. Ariko ndashaka kukurarikira ngo hari umugabo mwiza, Yesu. Uwo mugabo iyo wamubaye hafi ukamuhamagara, ukamutumira, uwo mugabo ajya abasha guseruka mu byawe ndetse akakurwanirira. Uwo mugabo ajya abasha kugutambutsa akakwicazanya n'abakomeye. Ndashaka kukubwira ngo uwo mugabo nta handi hantu mwahurira, nta soko runaka uzageramo ngo muhahurire, nta hantu runaka uzatembera ngo muhahurire. Uwo mugabo muzahurira imbere y'Imana mu bihe wiyiriza ubusa, mu gihe uca karande, nimba uri umusambanyi, nimba uri umusinzi, nimba uri umurozi, ibyo byose ukabireka ukakira Yesu nk'umukiza. Birashoboka yuko iki gihe cya none turimo, igihe gikomeye, igihe kiruhanyije, ibihe umwana w'umuntu ubona abantu bameze nk'aho kwabaye nk'ikindi kintu, birashoboka yuko uyu munsi wa none watambuka ku muntu yagize impanuka ukagenda. Ariko ndashaka kukubwira ngo nimba uhuye na mwene so yagize ikibazo, wagombye kumwegera ndetse ukanamufasha, cyangwa se ukamugira inama. Haleluya. Ariko uyu munsi wa none abantu barimo barasubira inyuma, abantu barimo baritwara uko bashatse, umuntu arimo aragendana n'ibihe. Ariko mwene data ndakubwira ngo iba maso, bera maso ubugingo bwawe, ubugingo bukijijwe nibwo buzabona Imana. Kubona Imana ntago bisaba imitungo runaka, ntago bisaba ko ufite business runaka, ahubwo bisaba yuko wegera Imana ikakubera Imana nyamana. Imana uyegereye kubera Imana nyamana. Imana nuba imbere y'Imana, Imana izakwambika imbaraga. Umwana w'umuntu ajya yibagirwa igihe, umwana w'umuntu najya yibagirwa iminsi, ariko Imana yacu ntago ijya yibagirwa iminsi. Imana ishimwe cyane. Umuntu ajya abasha kwibagirwa ibihe yahisemo, akibagirwa n'inshuti, akibagirwa n'aho yavutse ndetse n'aho yaturutse, ariko Imana yo ntago ijyo ibasha kwibagirwa. Imana ni umugenga w'ibihe. Imana iravuga bikaba, Imana irasoza bigakomera. Ndashaka kukubwira ngo uyu munsi wa none ubaka ku rufatiro, wongere urebe neza yuko abantu bakugana, urebe neza mu byo ukora, urebe neza yuko ufitemo umwami wawe Yesu uri mu kuyobora, urebe neza yuko mu ntambara urwana Imana nayo iri mu byawe. Wongere urebe neza nimba uri umuririmbyi yuko uhetse agakiza, nimba uri umuvugabutumwa. Wongere urebe neza yuko itabaza ryawe rimurikira bakubona. Birashoboka yuko ari inzira wa ciyemo, birashoboka ko ari ibyakurwanyije, birashoboka ko ari ibyatonomye. Ariko ndashaka kukubwira ngo hari Imana itabara, hari Imana irengera, hari Imana igihaguruka ikanyeganyeza ibishyitsi bimeze nk'iby'i Yeriko, ugatangira kubona imbaraga z'Imana. Haleluya. Ugatangira kubona ibintu byanze guhinduka bihinduka. Birashoboka ko waba urimo urarirwa n'ijoro urira, ariko bwaki impundu zikavuga. Birashoboka yuko
uyu mwanya uri muri reteraniro ufite umurwaye urimo abuze igisubizo hari kwari umugabo Kristo ujye usanga umuntu kugesa siro cy'umurwaye adakoresheje ikindi kintu cyose uwo mugabo akagufasha muri ibyo bibazo uwo mugabo rero antu yageze ibintu birashoboka birashoboka ko uyu munsi abarananiwe n'ubusambanye ariko mwene data nuko wiringiye inshuti mbe nimba ushaka kugira ngo uhinduke wongere utangire urugendo ngere usenga Imana wegera abakozi b'Imana bagufashe baca uwo mudayimoni wa karande ubashe gushyikirana n'Imana Imana ishimwe cyane birashoboka ko uyu munsi wa none waba uri mureba epfo na ruguru kabura igisubizo birashoboka ko uyu munsi wa none waba wakwirukanye muri kode birashoboka ko uyu munsi wa none waba wataragariye wageze kure ariko ndashaka kukubwira ngo hari Imana itabara hari Imana igihagarara mu rugamba ikahagarara mu kibazo yigeze mu kibazo ibintu byose birashoboka amina Imana yacu ni Imana nziza ni Imana ndetse y'inyembaraga yeweho nakunze umuririmbyi w'ijana na wa magana ane na 2024 ngo nageze ahantu heza cyane hangiriye umumaro iyo ndirimbo narayirebye nditegereza ndavuga ngo semana niyo hantu heza njye nageze hangiriye umumaro mbese no mu nzu z'abakomeye mbese ni hehe ariko naje gutekereza nsanga ahantu heza nageze hangiriye umumaro ni imbere y'Imana hari igihe umuntu abaho akagira ibibazo cyangwa se akagira kwikanga cyane yari nimba uri umukobwa cyangwa ari umugabo uri aha hantu ugiye mu nzira ukabana n'umugore runaka cyangwa umukobwa wajya ugenda umutima ukakurya warwara ukavuga ati yaba yaranyanduje ariko iyo uri umukirisitu wa Kristo hagaze mu buntu bw'Imana ibyo bibazo ntago bigira iyo uri umukobwa ntago utekereza ngo ndi burwara ubu burwaye nk'uko nyine uri umukobwa ushima Kristo ahubwo icyo gihe urahagarara ukavuga ati nubwo bari uburwayi ariko hari umwami wanjye uzabukurawo kandi ukongera ukavuga ngo Mana nubwo ngese mu bibazo no mu ntambara niyo umugabo yakwanga birashoboka ko yakwanga birashoboka ko buri imfubyi uba ahantu runaka babona ugeze mu bibazo bakakwirukana cyangwa se mu bihe byo kukwirukana bakareba ukuntu babihimba kugira ngo uhave usebye ariko mwene data ndashaka kukubwira ngo imbere y'Imana isunga Imana ifata ukuboko izakubera inyembaraga izakubera umucyo izakubera itabaza Imana izagutambutsa Imana ishimwe cyane birashoboka yuko aba ari nta muntu urakugirira umumaro ariko Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru izakugirira umumaro birashoboka yuko ari nta muntu urakwigaho ariko Imana izakwigaho Imana ishimwe cyane birashoboka yuko uyu munsi wa none waba ugenda ukananirwa ndetse wanatangira gutangira gusenga bikakunanira abantu bakaza bakaguca intege bakavuga ngo twarabivuze abandi bakavuga ngo twarabibonye abakobwa abo benshi cyane baragenda yahari abona umusore umunsi umwamubwira ati ndagukunda umukobwa akavuga ati ndashubijwe amina akavuga ngo arashubijwe ariko se mwene data urumva koko wakiriye igisubizo ariko ndashaka kukubwira ngo umukobwa w'umunyamashengesho ugendana ibanga ry'Imana yahuye n'umusore aragenda agasenga Imana Imana bafite amasezerano menshi avuganye nawe ushatse wasaba Imana ikimenyetso mu ruhande rwawe amina yari wakibaza ngo nasaba kimenyetso ki ariko ndashaka kuvugana n'abakobwa nkababwira ngo ikimenyetso wasaba ntago wagisaba umuturanye ntago wagisaba umuntu wese ubonetse ariko ubasha kubana n'Imana ukagenda ukiyerera ukabyira Imana ngo Mana mbera amaso mbere ku rugamba Imana ijya yururuka ikabana nawe Imana ikacisha ibintu mu nzoze Imana ikakwereka ikimenyetso cyane kuba yari utakundaga gusenga ukumva umuntu arakubye wa musore ya nshuti yawe ati reka tubane nawe mu ishengesho
Bonga ntago ari ukuvuga ngo nukubana yari navuga gutyo wa mukobwa uri ahantu kagenda uwo mwanya ugatangira ukajya wirukanka kubagaba cyangwa abasore cyangwa ukabahamagara ati nimuza musasi wacu mutubane mu macengesho ariko agomba kugenda yari ukareba no kuri telefone hari ukareba no musine inshuti z'abakobwa cyangwa z'abamama cyangwa se na mu bandi banyamashengesho mukabana nabo mugasenga Imana kamenya icyo Imana igushakaho ariko ne data birashoboka yuko wagenda nkuko abandi bagenda ariko ari ntaho wowe uri mugana ariko nashaka kukubwira ngo nuba imbere y'Imana yugira ikintu wigomwa numara kukigomwa ushikira umukiza nk'umucunguzi wakira umwami nk'umunyembaraga Imana yacu ikugirire neza kandi ubuntu bw'Imana mbabazi z'Imana zigumye kubana nawe birashoboka yuko uyu munsi wa none waba ufite inzara waba ufite imyota waba waje hano hantu wabuze icyerekezo ariko ndashaka kukubwira ngo nimba waje hano hantu ufite icyerekezo nimba ushaka kuba imbere y'Imana birashoboka yuko wajya mu rusengero wareba televiziyo wareba radio wareba hantu henshi cyane hatandukanye cyangwa se no mu nzira ukumva navuga Imana mwene data genda uvuge ngo nanjye ngeze ishyaka ugende gere ba bantu babaze ngo mbese uno Imana niki kimuranga birashoboka ko wagenda nkuko abandi bagenda ariko burya woweho ari na kintu kishoboka ko washikira Imana kandi buri munsi ora mu rusengero impamvu ni iyiye birashoboka ko wajya mu rusengero ariko wabana gahari n'abasinzi wajya ukagumya kubana nabo warangiza bakakubwira ati ariko burya uri muri ibeshya ngwino ujye usoma ku kayoga ugafata inzoga yahari cyangwa se ikindi kintu runaka cy'igisindisha ugashyiraho ariko ndashaka kukubwira ngo nuba imbere y'Imana Imana izaba mu byawe nuba imbere y'Imana Imana izagutabara nuba imbere y'Imana Imana izakurengera nuba imbere y'Imana Imana izacyaha imiyaga ndetse n'imiraba uyu munsi wa none dufite ikibazo cy'uko turashaka kujya kubaza abantu ntitubaze Imana uyu munsi wa none dufite ikibazo yuko uyu munsi wa none umuntu agenda akicira inzira cyangwa se akirwanirira agira ngo yahuye n'igisubizo kandi ari umukozi w'Imana byari bikwiye yuko ongera gusubira kuri ministeri akarago yari Imana yakubyaye amasezerano uri imbere yayo Imana yakubyaye amasezerano wicishije bugufi Imana yakubyaye amasezerano uri ahantu ibunaka wiyereranya n'Imana urayibwira ngo Mana ninjye wa mugore hari umunyamubabaro urayibwira ngo ninjye wa mugore hari umusambanye cyangwa w'igisambo hari kurayibwira ngo Mana mbabarira urayibwira ngo Mana ntabara urayibwira ngo Mana ndengera icyo gihugeze mu kaga ukagera mu ngorane ukagera mu makuba Imana irazi ikagutabara Imana irazi ikakwambika imbaraga Imana yacu ishimwe cyane Imana kwambika imbaraga Imana rerefa irabe wari ugombye kwitegereza ku musaraba urenze uko wakitegereza umuntu wari ukwiriye kongera kwambara umwambaro wo gukiranuka ukambura umwambaro w'amabara umwambaro w'amabara usobanura ushaka kukubwira ngo nimba uri kumwe n'Imana ukabana n'Imana ukagendana n'Imana nta soni uzagira ukunde ndetse n'iyo abandi baza kubwa n'inzara niyo abandi basambara ubusa niyo abandi basabura ubwihisho uzaba mu mababa yisumba byose kuko wizeye umugabo ukomeye umugabo w'umunyembaraga uwo mugabo yageze mu rugo ibintu birayenduka uwo mugabo yageze mu rugo ibidashoboka birashoboka Imana ishimwe cyane Imana rero twazeye Imana y'inyembaraga icyama kugira ngo igize ibane nawe ugendane nawe mwene data ndashaka kukubwira ngo reka gukangwa n'urusaku rw'amagambo reka gukangwa n'ibisakuza reka gukangwa n'ibyasamye reka gukangwa n'ibitontoma kuko ibyo byose icyo kibazo utari wajyagararamo hari umwami wawe wajyagazemo burya nubwo kimeze gutyo
utyo ndashaka kukubwira ngo Uwiteka amaze koroshya ubukana. Haleluya. Imana rero iri mu gihugu cyo mu ijuru igumye kubana namwe. Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru igumye kubafata bubake nk'abanyembaraga inyeganyetse ibikuta. Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru yongere yururuke yongere ibakirire neza. Birashoboka ko umunsi wa none waba uri mureba hirya no hino, waba uri musharashaza imitima, waba uri ahantu ubukode byanze, waba uri ahantu umwana byanze, waba uri abanyeshuri bamwirukanye, ariko ndashaka kukubwira ngo Yesu arashoboye. Haleluya. Ndashaka kukubwira ngo arashoboye, ni umutabazi. Ndashaka kukubwira ngo ni umurinzi. Ndashaka kukubwira ngo ni umurengezi. Yo, haleluya, haleluya, we totarabaya menesha zimara, totarababaya, n'umunyembaraga, hajya yururuka, ibintu byose bigashoboka, hajya yururuka, akaritura, hajya yururuka, agakurawo, Imana yakize neza. Oh, haleluya. Hari ahantu ntuye, yandeba abantu bagenda bazengera abona nkumva inkuru z'abantu ngo baraye bunaka, ariko nkavuga ngo Mana ongera utabara umusozi ndiho, nkavuga ngo Mana ongera urengera abagore b'Abanyarwanda, urengera abantu hirya no hino, kugira ngo ubazane imbere yawe, ubabere urufatiro, ubabere urutare, ubabere ubuhungiro. Oh, Data wera, gukora Imana y'inyembaraga. Haleluya. Birashoboka yuko waba yahari hari intambara ziri inyuma yawe, hari n'iz'amagambo, hari n'iz'ubukene, hari n'izo kutabyara, hari n'izo kubura urushako, hari n'izo kubura urugo, ariko mwene Data gwino kwa Yesu, Yesu arabishoboye. Gwinoza n'umutima wawe, wongera umubwira ngo Mana ni njye wa muntu w'umunyamubabaro, wongera umubyiza ukuri, Imana y'ibyiza ukuri, nubwo umuntu utawamubyira yari akavuga ngo ntabwo ari byo, n'iyo umuntu yari yavuga ngo ntabwo bishoboka yuko mu bwoko bw'iwanyu havamwo umuhanuzi cyangwa umuvugabutumwa, hari kubwira Imana ngo Mana hari icyo nshaka mu muryango iwacu, wongera ubwira Imana ngo Mana hari icyo ubasha gukora, ukanyemera. Haleluya. Ukanyemeza n'abandi. Hari igihe nabayeho mfite ibibazo, mfite intambara, ariko nkabwira Imana ngo Mana nanjye uzantabare, nkabwira Imana ngo nuntabara nzagushima, nkabwira Imana ngo nuntabara nzakuvuga mu misozi mu mahanga, nzavuga ijwi ryawe, nzavuga ibendera ryawe, nzavuga gukomera kwawe, nzavuga yuko uri Imana y'igitangaza, nzavuga ko uri Imana y'inyembaraga. Haleluya. Nzavuga yuko uri Imana yo kuvuga ibigwi ukavugwa mu migambi, ariko abana b'abantu bajya bicara harakakubwira ngo njyewe ubu ngubu ndi kuvugana n'umugabo runaka, njyewe ko hari imbaraga njye ntabasha kumenya izo ari zo zabashaga kuzitira umutima wanjye, ariko umukozi w'Imana barasimenagura uko izo mbaraga zari imbaraga zikomeye, izo mbaraga zari imbaraga zinenyesha umuntu uwo ari we wese. Haleluya. Navuga ngo ni umunsi w'umumaro kuri njye. Byashoboka rero uko na waba uri muri iri teraniro, ariko ari nta kintu cyakugirira umumaro, hari nta mugabo wakugirira umumaro, hari nta mugore wakugirira umumaro, hari nta mwana wakugirira umumaro, hari nta butunzi bwakugirira umumaro, ariko wagera aho hantu heza cyane kuri uwo mugabo Yesu wo kubambiye amahema, wa wundi nyine ujya ukora ibintu abantu bakagwagurukira, abandi bakavuga ngo wamutwereka yari tukamwica, uwamutwereka yari yabambwa, ariko Imana igaca inzira, Imana ikakwambutsa, Imana ikagutambutsa, Imana ikaboneza amatabaza yawe, Imana ikaguhisha. Burya Imana igihisha umuntu no mu ngorane, ikamuhisha no mu ijoro, no mu icuraburindi, kugira ngo icyubahiro cyayo gishyirwe hejuru. Imana ishimwe cyane. Haleluya.
jambo ry'Imana ni inkota, ravugana n'umusambanyi uri ahantu, bera amaso ubugingo, numara kubera amaso ubugingo uzabona Imana, ravugana n'umurosi uri ahantu, yewe wa murosi we reka kuroga, ubwo tumbira Imana, Imana izakugirira neza, ravugana n'umucuraguze, ravugana n'umuntu wese unaniza itorero ry'Imana, amina. Nuba maso zatangira kubona imbaraga z'Imana. Nuba maso zatangira kubona ibintu bidashoboka bishoboka. Ndavugana n'ingumbira ahantu umuntu utabyarure muri iri teraniro birashoboka yuko abantu babavuga ngo uri ingumba bakwita amazina atandukanye ariko mwene data wino wegere inzu y'Imana ujye mu nzu y'Imana ugera mu nzu y'Imana wongere winginga Imana mu mutima wawe ku giti cyawe ubwira Imana ngo Mana hari icyo dupfa. Ya namaze kureba nditekerezaho sanga umuntu yafite icyapfa n'Imana umutima uramushinze. Simbizi niba nawe bijya bikubaho ariko umuntu umutima uramushinze. Umutima wawe iyo gushinjije ujye ubasha gukora iki? Ese ubasha kwegera umuntu wahemukiye cyangwa se ubasha kwegera Imana? Birashoboka yuko umuntu wahemukiye kubera uburemere bwo kwamuhemukiye utabasha kumwegera, ariko iyo uri imbere y'Imana uravuga ngo banza umbabarire, ndetse ukavuga ngo nabo nahemukiye nabo bambabarire mu izina rya Yesu, nanjye ntago yari njye, zari izindi mbaraga zari mu ruhande rwanjye, ariko naje kubona yuko hariho Imana itabara. Imana ishimwe cyane. Imana izakugira neza, Imana izakure ngera, Imana izagutabara, Imana izakuba hafi, ibigwiga bizaguhanurira. Imana ishimwe cyane. Birashoboka ko umunsi wa none wabunanijwe n'urugendo, wabunanijwe n'ibibazo bitari bimwe, birashoboka ko uri muri iri teraniro waba utajya ubasha gusinzira, ariko mwene data nta kindi cyo gukora, hari waragerageje mu baganga byaranze, ariko ndashaka kukubwira ngo wino kwa Yesu akuruhure, wino akugirire neza. Negeze ngira ikibazo cy'u urwaye, numva ngeze kure, numva ndiyanze, numva shushe umutima muri njye, numva ndababaye, yo nshuro amarira mu mutima wanjye, nari umumama w'inshuti yanjye ukunda kumba hafi, baraza baranyegera baranyinginga, ariko muri njye numvaga umutima wanjye unaniwe, ariko Imana yaje kungirira neza, Imana inyambika imbaraga, Imana irantabara, ngiye kwa muganga uburwayi burabura. Nawe yahari uyu munsi wa none waba unaniwe, waba uremerewe, waba ufite intimba, waba ufite agahinda, waba urimo wibaza ngo ejo cyangwa se ejo bundi bizagenda gute, ariko tumbira Kristo n'urutare twicamo ku manywa na nijoro. Ntago areba umuryango, ntago akubaza ngo uturukaye, ntago akubaza ngo ukomokaye, iki gihe urebye ukitegereza nta nkundo zikibaho. Hari igenga ngenda ndantu runaka cyangwa mu cyumba runaka cyangwa se ndi mu rugo, umuntu akamamagara kambwira ati nabanye uziranya n'umukobwa runaka, ese burya yizeye, ese burya afite nk'ibiki kugira ngo numve ko nabana nawe? Amina. Ariko mwene data siko umukristo yari akwiriye guhagarara, nicyo gituma ingo z'iyi minsi ya none zirimo zisenyuka, ahubwo ari ukwiriye guhagarara. Nimba uri mu gihe cyo gukunda cyangwa cyo gukundwa ukabyira Imana ngo Mana tegurira amesi imbere y'abanzi banjye unyambika imbaraga, ariko se wowe mutima ugiye gusaba n'Imana umeze gute? Birashoboka ko n'ubu waba wiriwe hano ariko muri wowe wateguye ikintu runaka, hari ukavuga ati runaka nava ku rusengero turanyurana ukamugirira nabi, mwene data yashaka kukubwira ngo reka ingeso za karande, ngeso zidashimwa n'Imana, ahubwo wongere wubake ubwami bw'Imana. Niwubaka ubwami bw'Imana, Imana izakurengera. Niwubaka ubwami bw'Imana, Imana izagutabara. Niwubaka ubwami bw'Imana, ibigwiga bizaguhanurira. Imana ishimwe cyane. Birashoboka ko uyu munsi wa none
wararirwa nijoro urira ariko bwa kimpundu zikavuga ihari igihe umuntu ajya ageramo gikomeye agashaka inshuti hirya no hino ndetse ari izo nshuti zikamunanira cyangwa se zikamuhinduka ariko iyo wabaye imbere y'Imana Imana ikubera urutare Imana ikubera ubuhungiro Imana ikubera igihome ku manywa ndetse na nijoro ndashaka kukubwira ngo rero ushake kuba inshuti y'Imana ushake kwiyegereza Imana birashoboka ko washakishije hari inshuti mu nzira mu kabari mu masoko ahantu hatandukanye abantu birirwa ariko mwene data inshuti nziza ibonerwa mwo agakiza nta handi hantu wahurira nayo sibye mu nzu y'Imana Nge mu bihe nari ndi mu nzu y'Imana niho nahuriye n'inshuti nziza iyo nshuti ni Kristo nahuye nawe hari igihe nshaka kwibaza Gwasi mana twahuye cyangwa wowe unyumva cyangwa wowe turi kumwe ukaburimo wibaza ngo Imana twahuye gute Imana byagenze ute ariko Imana imaze gufungura umutima wanjye maze kwitegereza neza mbwira Imana ngo mana kuko njye ntamenye icyambera cyiza ariko kamenye icyambera cyiza nyemerera kugira ngo umagarike mu nzira haleluya Hari uyu munsi wa none ntabwo ucagaze mu nzira hari uyu munsi wa none warambitse urukundo waracogoye wevanze n'abanyamahanga ariko ndashaka kukubwira ngo garuka kwa Yesu umunyambaraga byose arabishoboye amina birashoka ko mu bihe watangira urugendo yari kubera inshuti runaka mwabanye zakwanga cyangwa zikaguhinduka ariko nuba imbere y'Imana uzahindisha imishyitsi Imana yururuke nayo yumve gutaka kwabera birashoboka yuko wowe uyu munsi wa none wajya imbere y'Imana ukabwira Imana ngo mana Yo haleluya washura tabara berurumuri beritabaza mana nyiringabo urengera itorero waviriye amaraso urengera abagabo urengera abagore haleluya imana ikaza ikagufata ikagutabara ndashaka kukubwira ngo imana ni imana itabara ni imana ifuga bikaba ni imana ihaguruka ikaneshereza amahanga kurinda ndetse no gutabara imana yacu ni imana y'inyembaraga hari wowe imana ishaka ubitari ya gutabara shobora no kuba itari ya kugenderera muri wowe birashoboka yuko ibyo bihe waba utarabigiramo birashoboka ko waba waragiubana n'inshuti yari izo nshuti zikakubwira ati kwigire mu kabari harakakubwira ati Hari yaho haburwagwa ruryoshye hari yaho aboneka abakobwa ibunaka ariko nuba imbere y'Imana Imana isagutabara nujya muri izo nshuti zindi zo mu isi zo hanze uzahorana guhangayika ndetse n'ubwoba muri wowe ariko umuntu yari imbere y'Imana aruhuka umutima umuntu ari imbere y'Imana yumva muri wari nta gise bafite amina nubwo abana abantu bagutera ibikwa birashoboka yuko kuvuga ngo uri imbere y'Imana abantu batakumva kuri imbere y'Imana ariko abantu nubwo bakongorerana ariko we ukabyira Imana ngo mana nyemerera mbane nawe nyemerera ufate nyemerera unkomeze nyemerera unsenguruke gukuru uwiteka Imana izururuka ibane nawe Icyama kugira ngo muri iri teraniro haboneka abagabo b'imena banesha icyaha n'igisa n'icyaha icyama kugira ngo muri iri teraniro haboneka abagore banesha icyaha n'igisa n'icyaha icyama kugira ngo muri iri teraniro haboneka abakobwa banesha icyaha n'igisa n'icyaha abantu mu gihe cyinshi cyangwa mu gihe kinini cya Pentekote abantu buzuraga umwuka w'Imana bagatangira bagahanura ariko uyu munsi wa none usanga ibintu byinshi birimo bigenda bicembera
w'abantu beshaka ngo turi mu iterambere koko nibyo turi mu iterambere ariko se mwene data wowe uri mu iterambere rikuvana he rikujyana ye reba mu ruhande rwawe wongere urebe neza yuko uri kumwe n'Imana wongere urebe neza yuko yetse sandugu y'isezerano nusangwe yetse sandugu y'isezerano Imana izagutabara Imana izakugirira neza Imana izakwambutsa ya nyanja itukura ufate hakurya Imana ishimwe cyane ariko buriya hari igihe kimwe njya ngenda mu nzu y'Imana cyangwa mu rusengero habona abagabo basenga Imana byukuri havuga ngo mana wakise neza waranesheje habona ababyeyi bari imbere y'Imana havuga ngo mana wakise neza waranesheje havuga ngo ariko mana nyiri ingabo nange cyama kugira ngo nkubone icyama kugira ngo ube mu ruhande rwanjye icyama kugira ngo rerefa irabe the time ni nange nonge kubona wagura umurimo hagati mu iteraniro wagura umurimo hagati mu bagabo wagura umurimo hagati mu babyeyi kugira ngo ugabanye umubare w'abarimbuka ahubwo wongere umubare w'abakizwa Imana yacu ishimwe cyane uyu munsi wa none hari ababyeyi basangaza akavuga ngo umwana yananiye basanga abagabo barimo bagenda bati ngo ariko warangiza wa mubyeyi ya mara kuvuga ngo umwana yamunaniye ugasanga nawe ubwe nta mbuto afite amina ariko ndashaka kukubwira ngo wa mubyeyi we urimo unyumva ntabwo nawe ubwawe uzaba utabasha kumenya inshingano y'umubyeyi cyari cyo ubasha kumenya yuko umwana yakunaniye burya kenshi na kenshi abagore nibo babasha kumenya ibanga ry'abana cyangwa se urugo cyane kuko baba rwegereye mwene data ndashaka kukubwira ngo wa mubyeyi we urimo unyumva wa mukobwa we urimo unyumva ongera ube imbere y'Imana ubyira Imana ngo mana nange cyampa ukangira umukobwa w'imena icyama ukangira umukobwa w'icyitegererezo icyama ukambira umubyeyi w'icyitegererezo yari ubasha gutekereza ngo wabicyitegererezo wakoze ibintu runaka cyangwa se ugaragara muri business runaka cyangwa se mu mbyino runaka kuko kenshi iyo ubyiye umuntu atura muntu yahari nge mbona ari umuntu mwiza arakubaza ngo mbese afite iki ese akora iki ese agendana nande haleluya kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo mbyira uwo mugendana nanjye nkubyira uwo uriwe birashoboka yuko uyu munsi none waba wicana mu nzu y'Imana ariko ari nta nshuti ufite mu nzu y'Imana ahubwo inshuti zishakira inyuma yawe inshuti zishakira hirya no hino rero iyo uvuye mu nzu y'Imana ugashaka inshuti hirya no hino icyo gihe ni handi usanga uhura n'umuntu yari waza kunsura nkakubwira ati burya njyeweho nifatira n'akabyeri gatuma neza inda yema gatuma numva ngira peti ibintu nk'ibyo havuga ati nyamara nta n'umuntu ndeba nange nakifatiraho cyagihe Imana wiseye cyangwa se abantu bari bakuzi yiyinweye wa muntu aravuga ati nubundi kasenga waruna afite ese nubundi abasenga bo basenga iki ariko mwene data igakunesha icyaha no gutsinda icyaha n'igisa n'icyaha utegereza umwami wawe Yesu naza guhemba itorero azaguhemba byanze bikunze naza kujyana itorero azakujyana byanze bikunze kandi umwami wawe we ateza amaboko yiteguye kukwakira umwami wa wewe ntagazakureka nubwo abantu bakureka nubwo abantu bakoresha inama nubwo abantu bagira udutseko ariko umwami wawe we ntagazakureka Imana ishimwe cyane haleluya Imana yo ntagazakureka umubyeyi yakureka umubyeyi yatu umwana yabyaye umwana yatu umubyeyi we ariko Imana yo ntagazakureka wa mukobwa uri ahantu Imana ntagazakureka wa mugabo we Imana ntagazakureka
ka nubwo waba ufite ibibazo nubwo waba uri mu ntambara no mu nsimbo higihagera no muri gereza igihagera yo haleluya no mu bitari igihagera w'igisasiro cy'uburwayi uri ahantu udafite uwakwegura uri ahantu udafite uwakwitaho Imana ijya ibasha kugutabara Imana ni Imana nziza ni Imana idakiranirwa ni Imana itareba nk'umwana w'umuntu ni Imana idakora nk'umwana w'umuntu Imana ishimwe cyane kuko Imana rero idakora nk'umwana w'umuntu ntirebe nk'umwana w'umuntu ndashaka kukubwira ngo kuyegera nta kindi kiguzi bisaba kuyegera nta zindi mbaraga bisaba ni ukubana nayo ugagera ukanyura mu nzira z'ibyo Yesu yanyuzemo yari wanyura mu mifatango hari wanyura mu gukubitwa hari wanyura mu gukobwa hari wanyura mu kuvugwa hari wanyura mu ntambara nyinshi zidasobanutse ariko Imana yo ikabana nawe nange uyu munsi wa none numva ndi imbere yutse nitaye ko nazi kuvuga ariko nkabyira Imana ngo mana fasha kantu nkomeze ndetse ugendane nange nugendana nange ntabwo nzananirwa ukundi Imana ishimwe cyane rero ababyeyi abagabo kwari kumwe ndashaka kubabwira ngo mujye mwisunga Kristo nta soni muzagira ukundi birashoboka yuko waba wararutse nta mwana w'ikirara ariko Imana izagutabara birashoboka ko waba uri mu itorero mezemo nka ba bakobwa icumi ariko biri avuga ngo batanu bari abapfapfa nawe birashoboka yuko bari abakobwa njye naratekereje nsanga atari abakobwa bagiye gutoragura ni abakobwa babaye ibwami birashoboka yuko nawe barabaye mu itorero hari uri umudayikoni hari uri umuvugabutumwa hari uri umuhanuzi hari uri umuririmbyi ariko mwene data reba neza kuhetse agakiza utabuhetse ingobyi umwana yaraheze kera ubwo Kristo aje kujyana itorero azasange nawe umwiteguye azakwambike ikamba ryo gukiranuka nibyo mbasabira ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amena. Murakoze cyane Imana iwe umugisha ngira ngo ntarabarekura muri studio za Abayo TV nagira ngo wenda mbere yuko tunasenga dusoza mubanze mutange contact zanyu kuko birashoboka ko ari umuntu wenda wabona akavuga ati ndifuza gusengana n'uyu mukozi w'Imana cyangwa se ndifuza ko twaganira akangira inama nagira ngo mubanze mubwire abantu aho babasanga. Nsengera mu Nzove ku mudugudu wa Nzove paruwasi ya Nzove muri ADPR. Inomero zindaze ya telefone yanjye ni 0 7 8 0 8 8 25 25. Murakoze cyane Imana ibahe umugisha ibiganiro nk'ibi nakagaruka kuri Abayo TV nakubwira rero ngo nimba utarakora subscribe akaniko kanya kugira ngo nawe ubikore ubundi urahita ubona akantu kameze nk'inzogera imbere yaho gakandemo uzajya ubona notification ko tuzanye umukozi w'Imana nka gutya uhita utanga abandi kubibona. Murakoze rero mbifuje kuzagira iherezo ryiza ry'abakiranutsi Uwiteka abahire muri byose muhirwe muri byose. Twe ariko se mwene data ndashaka kukumenyesha ngo wamenyekanye n'umuntu shaka kumenyana n'Imana wa muntu mwamenyanye yapfa yahinduka ariko Imana yo ntago izahinduka ntago izakureka uri mu mugambi w'Imana Imana isabana nawe. Haleluya yo haleluya hari Imana y'inyembaraga hari Imana igendura ibintu byanze guhinduka hari Imana ifite ifatiro hari Imana igeze ikagaragara igakura umuntu kuri tekeri ikamuha ijambo ikamutambageza umurwa amena. Mana ishimwe cyane Mana ikagukenyeza ukaberwa utaruzi gukenyera Imana ikaguha kurya utaruzi uko abantu barya Imana ikaguza n'abantu utaruzi uko wahura nabo ariko se mwene data ibyo bikesha nde hagari ubuhanga bwawe hagari ubumenyi bwawe ubwo ni ubuntu bw'Imana butatuma dushiraho nicyo gituma nshaka kukubwira ngo nimba abantu byaranze n'ubundi ntago byakemera ngo ino wegera Imana uyisaba ubutabazi uyisaba ubwihisho iguhetse ku mugongo ntago izakureka ntago izaguhana amena.
mana yacu ishimwe birashoboka yuko uyu munsi wa none waburimo wirwanirira birashoboka ko uyu munsi wa none waburimo wicira inzira ariko se mwene data turi imbere y'Imana babyeyi turi imbere y'Imana bagabo turi imbere y'Imana haleluya njye namaze kwitegereza nsanga ari nta kintu kiza kibaho ko kubana n'Imana yo wabanye n'Imana Imana ntagikureka yo wabanye n'Imana mu bihe by'amapfa wowe urarya yo wabanye n'Imana mu bihe abantu bambaye ubusurambara yo wabanye n'Imana mu bihe abantu bakijagaraye bari mu magambo Imana iratambuka ikagaragara kandi ikagaragara yenye kitwa Imana kuko ari abantu bamaze kumenya Imana bashatse kugendana n'Imana iyo wagendanye n'Imana muri urwo rugendo ntago unanirwa icyo abonye cyo gitumibe ibintu by'Imana bikitunanira bikatugota bikakuzitira nuko ari igihe ujya gutambuka ugende ubusambanyi bukagufata kuroga bikagufata umwuka w'ubupfumu ukagufata inzangano zikagufata inzika zikagufata ariko iyo wabanye n'Imana haleluya hasona ugira ukundi kuko witeka wamaze kwiringira n'igitare n'igishyitsi mu muryango wa Dawudi urya wiringiye Imana uba wiringiye umugabo ukomeye uboneka mu makuba no mu kaga haboneka mu ntambara hakaboneka akigaragaza utajya ugira inkuru Imana ishimwe cyane turi imbere y'Imana haleluya amina icyo nsaba n'imbaraga z'umwuka wera ndasabira ababyeyi imbaraga z'umwuka wera zo kunesha icyaha gisa n'icyaha ndasabira abakobwa imbaraga z'Imana zo kunesha icyaha n'igisa n'icyaha umuntu yanesheje icyaha abasha kurabagirana muri amina urimo yaruribaza ngo mbese narabagirana gute abandi barimo barashyiraho imisatsi abandi barimo barasiga inzara abandi barimo barabigenza gutya njyewe narabagirana ne ariko buryo umuntu yamaze kumenyekana akajya imbere y'Imana yemye imbere y'Imana Imana uko igenda imwomora inkovu zo mu mutima imwambika ubwiza bwayo ubudahangarwa bwayo imbaraga z'Imana zirongera zikamwubaka akabubakitswe nayo amina ndashaka kukubwira ngo igikunda ijambo cyane birashoboka ko waba utazi gusoma birashoboka ko waba utarize ariko mwene data nujya imbere y'Imana uzahura n'igisubizo nujya imbere y'Imana uzahura na siko utari so wanyu nujya imbere y'Imana Imana izakubera ubwugamo Imana ishimwe cyane birashoboka yuko uyu munsi wa none waba ufite ibibazo birashoboka ko uyu munsi wa none wabaye hari nta nawe ufite wo kurara waba yari udafite n'icyo kurya waba yahari hari ibintu bikugose hari ibindi bikiguhambiriye hari ushinga umushinga ntiwemere hari urapanga satani gapangura ariko mwene data ahose nta handi bituruka ni kuri wa mugome satani ariko ubasha kugenda ukegera Imana ukegera abanyamashengesho hajya mu nzu y'Imana uko mu nzu y'Imana umuntu ahageze ni Imana imukiriza amina yewe nari ifite ingufu nyinshi cyane mu mutima wanjye numvaga ingoma zidudubiza amaraso ariko ngeze mu nzu y'Imana ari ubwa mbere mpageze nari mbabaye ndemerewe muri njye nta kintu cyari kumbera cyiza ibintu byose byari byambere y'umwijima ariko mpahurira n'umugabo mwiza Yesu haleluya haleluya.